Nagiye ngura Omo ya Family, ndaza nyitabura mu mazi, iba ikintu by'ibifuro cyane. Nk'ugiye gufura? Nk'ugiye gufura. Mfata igikombe kino gipima suritiro, ndakinywa. Bakunzi ba Give Hope TV, ndabasuhuje, tubifurije kumera neza. Twebwe turi mu Rwanda, dusuhuje abari mu ntara zose zigize u Rwanda, dusuhuje Abarundi tuvuga ururimi rumwe, dusuhuje abari muri Afurika y'Amajyepfo, Amajyaruguru, dusuhuje abari muri Europe, dusuhuje Amerika, Canada, mwese abari muri Australia, inshuti zacu zibana natwe umunsi ku munsi zikabitwereka. Ushobora kuba rero aribwo ufunguye kino kiganiro, aribwo ugeze kuri Give Hope TV, ndagusabye ngo ukore subscribe kugira ngo tujye tubana no mu bindi biganiro. Uyu munsi rero imbere za screen zanyu cyangwa se ya kamera, muri kamera yacu muri kubona umukobwa mwiza. Ntabwo mbizi niba ari umukobwa cyangwa niba ari iki, ubwo gusa ndi kubona ari mwiza ko mbibona. Agiye gutangira twibwira, tuguhaye ikaze. Murakoze. Uragerageza kuvuga cyane kugira ngo batwumve, ngaho twibwira abakunzi bacu kugira ngo babashe kukumenya. Amazina yanjye ni Mwihoreze Emeline. Ariko amazina niswe n'ababyeyi, ayo ni mazina Mwihoreze Emeline, niyo mazina nabatijwe. Amazina nishwe n'ababyeyi ari ku irangamuntu ni Nyiramana Fiyete. Nyiramana Fiyete, ubwo niyo wiswe na papa na mama? Wowe wumva ntabwo ari kuza neza wibatirizwa? Kuko nafashe irangamuntu narabatijwe. Noneho nanjye nagiye gufata irangamuntu, amazina navuze nayo nabatijwe. Barambura. Noneho bambuze njya gusobanuza ababyeyi. Nsobanuje ababyeyi, mama nawe ntiyabyibukaga, ariko areba ku ntuza ku ifishi asanga aho ayo mazina ayambwiye, ndagenda nsubira ku irangamuntu nyine, nyavuze barambona ko gufata irangamuntu. Ufata irangamuntu iriho Nyiramana Fiyete. Ubwo reka basi tuze gukoresha ka Fiyete utwemerere, ndumva ariko gasa naho kabangutse. Ni ry'abantu benshi banziho. Yego, murakoze cyane. Hanyuma rero Fiyete muri kureba agiye kutuganira urugendo rw'ubuzima yagenze, kuko tuzi neza ko histoire y'umuntu umwe akenshi ishobora kuba inkomezi kuri mugenzi we ukiri muri bya bihe wenda Fiyete we yatambutse. Njya mvuga ngo impamvu y'ibi biganiro ni ukugira ngo duhe urugero abana b'abakobwa twe twatsinzwe cyangwa se twanyereye tukagwamo, bo tubabwire ngo baberereke cyangwa se basimbuke. Tuba turi kugira ngo tubagire inama aho twebwe twagenze ntibitumerere neza, kugira ngo tubarangire, tubabwire strategy cyane cyane abahungu ndetse n'abagabo bakoresha kugira ngo bigarurire imitima y'abana b'abakobwa benshi baba bakiri batoya bataranamenya uko bimeze, uko situation ziba zimeze. Fiyete, ni karibu kuri Give Hope TV, turakwishimiye. Hanyuma tuganirire, tubwire Fiyete, se wowe uri umubyeyi, uri umukobwa witeje imbere, bimeze bite? Sinavuga ko ntari umukobwa, mu bigaragara umbonye mbona nk'umukobwa. Ariko kuri jyewe nkanjye ubizi, ntabwo ndi umukobwa, ndi umufiyemeri. Uri umufiyemeri. Hari abo njya numva ngo hariho n'abafiyeperi. Ujya ubyumva? Njya mbyumva. Nubwo benshi batabyemera. Hanyuma Fiyete, tubwiye ko uri umufiyemeri, wowe urugendo rwo kubyara rwagenze rute? Se wabashije kwiga, Fiyete? Nabashije kwiga, ariko mu kwiga n'ubundi nize wa mwana mufite. Wize wa mwana umufite. Wewe watwaye inda byagenze bite, Fiye? Kugira ngo nubitubwira inzira byanyuzemo, umukobwa ushobora kuyirimo nonaha we abashe kuyirinda. Mu gutwara inda kwanjye byabaye navuga se ubu mwenda nk'impanuka, navuga ni mbese ukuntu byagenze. Nakundanye n'umuhungu mu gihe kingana n'umwaka. Umuhungu turamenyana nyine bisanzwe nk'abantu baziranye, nk'abantu bakundana. Umuhungu ansaba kujya kumureba, ariko mu kunsaba kujya kumureba yambwiye yuko afite mushiki wiwe uba hanze, ambwira ko ashaka ko tumenyana. Nuko naragiye njyayo ngiye kumureba, kuko wenda mushiki wiwe narahamusanze, mpasanga n'abandi b'inshuti ziwe, barasabana, baranywa, bararya. Nuko ariko mu kunywa njyewe wenda mu kunywa kwanjye niko navuga, nanyweye nywa fanta bisanzwe, ariko mu kunywa fanta kwanjye nabaye navuga nti ni nabaye nk'umuntu usinze. Shafiye, uratwibye, fanta irasinze se? Ego, fanta ntisinza, ariko njyewe kuko sinari mbizi, kuko fanta si ubwa mbere nari nyinyweye. Yego. None nari nsanzwe nyinywa bisanzwe nkumva nta kibazo, ariko mu kuyinywa kwanjye njyewe muko ungenda nywa nagiye mpinduka mbyumva muri njyewe, ngenda numva mu mutwe nsa nk'ibintu, nkazajya mbona mu mutwe imbere yanjye abantu basa nk'ibizenguruka, numva mu mutwe nabwo ndi kuzenguruka. Noneho muri uko kuzenguruka nabwiye wa muntu twakundanaga, ndamubwira ariko ndumva mfite ikibazo, numva nshaka kuryama. Namwe tushaka kuryama, ati yego. Yaramfashe anjyana kuryama. Yego. Mu kunjyana kuryama njyewe naricuye, nicura nsanga nambaye ubusa hose. Fiye, wagiye kuryama sangahe, cyangwa se icyo kiganiro mwe mwagikoze sangahe kugira ngo ugere naho wumva unyweye fanta bikakugendekera gutyo? Nagiye mu gitondo, nagezeyo nko mu masaha ya saa 2. Yego. Ngiye kumureba. Muri uko mu masaha ya saa 3 hafi n'igice nibwo bazanye muri ibyo bintu byo bazanye ibyo bintu byo kunywa. Yego, barabakira. Baratwakira. Nuko maje turiyakira turanywa, ariko mu masaha ya saa 4 nibwo natangiye kuzajya numva icyo kizengeri, ndacyumva nyine, nkumva isereri, nkumva ndashaka gusinzira, nkumva ndashaka kuryama. Noneho nibwo natangiye kumva ncitse intege. Yego. Utangira kumva wacitse intege, uramubwira uti ndashaka kuryama, akujyana kuryama. Yaranjyana. Wahise usinzira burundu? Nahise nsinzira burundu, ndasinzira kuko nicuye mu masaha ya saa 9. Nicuye mu masaha ya saa 9 nibwo nasanze nambaye ubusa. Sure. Hanyuma usanze wambaye ubusa, ntabwo byagutushije, ntabwo wikanze ngo umubaze ese wasanze wambaye ubusa ariko uri ku buriri? Wari wenyine cyane nawe yari ahari? Oya, ntabwo yari ahari, we yari ari muri salo ari kumwe n'abandi. Nibwo nahise iruhande rwanjye mfite telefone, niwe nayo iri iruhande rwanjye, ndamfata telefone ndamuhamagara, ndamubwira ni ngwino nkubwire. Araza, mu kuza namubajije se ko nagiye kuryama, agiye kuryama nambaye cyane, agiye kuryama nambaye gusa. Arambwira ati wagiye kuryama wambaye, ariko nabonye ukuntu wari umeze, nkukuramo ikanzu wambaye kugira ngo uryame wumva uruhutse mu mutwe kubera ikibazo wari ufite. Ndavuga ni ntuke ni sawa nta kibazo. Ndabyuka ndambara, maje kwambara ndamwana rero ndatashye. Arambwira ati nta kibazo, aramperekeza ndataha. Nta mpinduka wari wumvise? Ya, muri njyewe nta kintu nigeze numva. Okay, hanyuma araguherekeza urataha, yakwerekanye mu nshuti ze na mushiki we yakubonye. Ese wari uzi aho ataha? Ntabwo naho ngaho namusanze, kubera ko nubwo wenda aho namusanze nimba ariho yabaga nimba atariho yabaga ntabwo mbizi. Bivuze ngo ababyeyi be niba yari abafite cyangwa atari abafite ntabwo wari ubizi. Hanyuma se igihe cyarageze urataha, wageze mu rugo wese wari wasize ubwiye mama yuko ugiye hehe, ubundi byari byagenze bite? Navuye mu rugo mbwiye mama ko ari umuhungu w'inshuti yanjye ufite biti. Ubivuze ngo ntabwo wamubwije ukuri? Oya, namubeshye, ntabwo namubwije ukuri ko ngiye gusura umuhungu dukundana. Hanyuma urataha, uraza ugera mu rugo usanga ni ibisanzwe nyine nk'umwana utashye mu rugo. Hanyuma se icyo kintu cyabaye iryo joro cyatanze umusaruro cyangwa se nako kuri ayo manywa? Cyatanze umusaruro. Niho havuye uwo mwana nababwiye. Ni umwana wabwiwe n'iki yuko uwo mwana yinjiye? Ni muganga wabikubwiye cyangwa wowe warabyisuzumiye urabyumva, byagenze bite? Urebye ntabwo wenda nahise ako kanya mpita amenya yuko umwana yinjiye, kuko njye ntabwo nigeze ntekereza yuko nigeze nkora imibonano mpuzabitsina. Kuko na hashize igihe, hashize mu gihe kingana n'ukwezi, amezi 2. Ubundi akenshi na kenshi njye nabimenye neza ari uko inda igeze mu mezi 4, nibwo namenye yuko ntwite. Ariko mu kubimenya nabwo ntabwo nigeze mbyakira yuko ntwite, kubera ko muri icyo gihe ngiye kuri njye ahubwo numvaga binshimishije ko ntari kujya mu mihango. Kubera iki? Kubera ko ubundi urabona ngiye iyo najyaga mu mihango nararibwaga cyane, nkaribwa nkarwara umutwe, nkaribwa mu nda, nkarwara umugongo, nuko Ubonye bimaze igihe bitaza uravuga uti Imana ndavuga ishimwe. Ni Imana ishimwe, wenda naba nduhutseho Kubera ko gatoya. wumvaga ntacyo wishinja Ntacyo wakoze. nishinza nakoze. Hanyuma se iyo minsi yose wabaga mu rugo, wari umunyeshuri, wari ufite akazi, byari bimeze bite? Ubwo muri icyo gihe nari nkiri umunyeshuri. Wigaga mu wa kangahe? Muri icyo gihe nigaga senior 4. Wigaga muri senior 4. Hanyuma urwo rugendo rwo kuba waratwaye inda wiga mu mwaka wa 4, wowe umaze kumenya yuko yageze mu mezi 2, ubu ari bwo wenda ubimenya cyangwa byakomeje ukomeza kunezerwa n'uko iyo Oya, mihango itari njye kuza? nakomeje kunezerwa, ahubwo nkumva mfite ibyishimo bidasanzwe by'ukuntu nta bubabare nzongera kubona, kumva kuri jyewe. Wumvaga unejejwe n'uko rwose Nuko rwose nta bubabare nzongera guhura nabwo. Aha, hanyuma ahubwo reka jye mfate uno mwanya mvuge ngo biba byiza uramutse uyibuze uri umwana w'umukobwa ushobora kureba kino kiganiro, cyangwa se uri umubyeyi, biranashoboka nabyo, ni ukwegera abana b'abakobwa mukabaganiriza. Kubura imihango ntabwo ari ikintu gisanzwe, bishobora kuba uburwayi, bishobora kuba wa mugani nk'uko nguko utwite, nk'uko Fiyete byamugendekeye. Hanyuma Fiyete, inda igeze mu mezi 4, watubwiye ati we wumvaga uri kwenjoye, ngo uvuga uti Imana ishimwe ko ntari kujya mu mihango. Bigeze mu mezi 4, we nta n'ikintu na kimwe wigeze wumva wikeka, byibura uvuga uti najya no kwa muganga byibura nkabaza? Ukuntu byagenze, ntabwo njye kuri jye numvaga ko ntacyo nikeka, kuko numvaga ko ntacyo nakoze. Ahubwo ukuntu byagenze, nahamagaye umuganga w'inshuti yanjye, ndamuhamagara ndamubwira nti mfite ikibazo. Ambwira ati ikibazo ufite ni ikihe noneho Fiyete? Ndamubwira ni ikibazo mfite, maze amezi 4 ntajya mu mihango. Kandi natangiye kumva mu nda hari ikintu kirimo kibyimbye. Wumvaga ari gikomeye. nk'igiki Fiyete? Iyo wakoraga wumvaga ari nk'igiki? Ntabwo nigeze ntekereza wenda ngo ni igiki, kuko namubajije se byaba ari impamvu y'uko ntajya mu mihango? Arambwira ati ntago mbizi, ariko wowe uze ushake umwanya uzaze turebe ikibazo ufite. Bivuze ko we ntiwigeze wumva ibiguhumurira, ntiwigeze uhindurwa no kuvuga ngo ndumva nshaka iki, we nta tundi tumenyetso wigeze ubona nk'umuntu ushobora kuba utwite? Kubera ko ntabwo wenda nigeze nganirizwa ngo menye ngo uyu umuntu atwite ibimuhumurira ni ibi, cyangwa wenda ngo gusa nyine najya numva ko umuntu iyo atwite ngaruka, ariko njye sinigeze nduka. Ariko biri mu mezi, mu kwezi, ukwezi kutaranakigera, najyaga nteka, nashyira nk'amavuta mu isafuriya, nashyiramo igitunguru, nkumva ikintu kiranzamutse, nkumva nyine nk'ikintu cy'isesemi kirazamutse, ariko sinduke, ariko icyo kintu nkacyumva. Ahandi naho nabyumvise, hari igihe nabwo cyageze bigejeje nko mu mezi nk'abiri, numva nkazajya numva nshaka amandazi, kandi mu buzima bwanjye sinajyaga nkunda amandazi. Amandazi aba amandazi. Amandazi aba amandazi. Noneho byazajya bigira nkumva ndashaka irindazi, ariko namara kuribona narirya nkumva ndatuje. Kumva bimeze neza. Nkumva rwose ndatuje, nkumva nta Waryaga kibazo. nkangahe kugira ngo wumve ko Nibwo utuje? narya rimwe cyangwa ari igisate, numvaga muri jyewe nuje, nkumva nta kibazo mfite. Hanyuma muganga, twari tugeze kwa muganga, akubwira ati byibura uzaze kugira twumve icyo kintu ukanda kunda ukumva kirakomeye, twumve icyo ari cyo. Hanyuma uragiye? Naragiye njyayo, ngezeyo. Arambwira ati: "Noneho fiyete, nsobanurira uburyo umeze." Ndamusobanurira. Maze kumusobanurira, arambwira ati: "Rero reka dusuzume turebe ikibazo waba ufite." Ntigeze akubaza niba warigeze ubonana n'umugabo? Nyine atarajya kunsuzuma yarambwiye ati: "Se waba hari imibonano wigeze ukora?" Ndamubwira nti: "Oya, nta mibonano mpuzabitsina nigeze nkora." Arambwira ati: "Nayo wakoze?" Nti: "Ntayo nakoze." Nuko ndangije arambwira ati: "Fata kano gacupa, ugende uzanemo inkari, dusuzume turebe ikibazo ufite." Agacupa nagiye ndakazanye, ndagenda nzana ibyo yantumye, inkari yantumye, ndazizanye, ndazimuhereje, arazipima. Amaze kuzipima arambwira ati: "Se fiyete, kumbwira ko nta mibonano mpuzabitsina wakoze, ko mbona utwite?" Ndamubwira nti: "Oya muga, ntabwo ntwite pe, kuko Imana ntabwo ntwite." Ndamubwira ati: "Se kubera iki uri guhakana ko udatwite?" Ndamubwira nti: "Se impamvu nkahakana ko ntatwite ni uko nzi ko nta mibonano mpuzabitsina nakoze." Arambwira ati: "Okay, niko byagenze?" Nti: "Yego." Ariko nawe nyine biba urujijo kuri we. Urumva umuntu uramubwiye ngo nta mibonano mpuzabitsina wakoze kandi uratwite. Kandi utwite. Nawe ubwawe ntutekereze ngo wenda avuga ati: "Nanjye kuzi ko nta mibonano mpuzabitsina wakoze." Niyo mpamvu rero nawe byamubanye urujijo. Abikubwiye wabyakira ute, Fiye? Wumvise Igihe umeze akimara ute? kumbwira ngo wenda ngo uratwite, ntabwo nahise mbyakira. Ariko we ukuntu yabigenje, yarambwiye ati: "Uko ukwezi kuzajya kugera hari impinduka uzajya wibonaho cyangwa wiyumvamo muri wowe." Arambwira ati: "Nibigeza mu mezi 5 ni uzajya wumva umwana asa nk'uwisimbije, wumve avuye urubavu rumwe agiye ahandi, yewe uzajya unikanga." Ndamubwira nti: "Nti sawa, ubwo ngubwo nenda nimbyumva nibwo nzemera yuko ntwite." Icyo gihe ubwo n'undi wari ukijya ku ishuri? Nari nkijya ku ishuri. Nuko noneho bigejeje mu mezi 5 yambwiye, bya bindi yambwiye byose ntangira kubyumva. Hanyuma utangiye kubyumva, we mu ishuri waricaraga ugakurikira ukumva bimeze neza, nta kibazo? Oya, ntabwo nongeye kuzajya nkurikira ngo numve ibyo mwarimu ari kwigisha. Hanyuma umaze gukonfirima neza, nawe utangiye kumva umwana hari ukundi kuntu ameze mu nda, wenda n'indi itangiye kuza imberemo gatoya, wafashe umwanzuro ki? Wumvaga uri nko muri situation muri make? Ahantu nafashe umwanzuro wo kugira, nashatse uburyo ki mva mu rugo. Ndagenda mva mu rugo njya kwa marene. Ndagenda njyayo, mvuye nyine mva mu rugo ndagenda njya kwa marene. Majije kuva mu rugo ngeze kwa marene, ndagenda nyine mbayo, marayo nk'ibyumweru nka 2 nawe ataramenya yuko ntwite. Muri ibyo byumweru 2 namazeyo, na nyuma hari nyuma yo kumara muri ibyo byumweru 2 nibwo yaje guhamagara mu rugo arababwira ngo fiyete ari hano. Bivuze ngo wagiye ari mu gihe cy'ikiruhuko cyangwa wagiye? Icyo gihe bwo njya kwa marene nagiye mu gihe cy'ikiruhuko. Ariko nagiye mu gihe cy'ikiruhuko habura iminsi mike, igihe gitoya ngo dufungure amashuri atangire. Hanyuma marene abwiye mama ko uri mu rugo, mama we yabyumvise ati kandi wagiye utamubwiye? Oya, kugenda bwo nari nagiye n'ubundi mubwiye ko ngiye gusura marene. Ariko muri ngiye mu kugenda numvaga mvugane ndaze ngende mbe nkwamiye kwa marene, wenda kugaruka sinzagaruke. Hanyuma igihe cy'amashuri kigeze, amashuri atangiye, waragarutse? Ubwo Byagenze marene bite? yahamagaye mama aramubwira, ariko mu kumuhamagara amuhamagaye n'ubundi amashuri yaratangiye. Aramubwira ati: "Se ati fiyete ko ataza kwiga?" We ntiyari yabikubajije marene wawe? Yarabimbajije, yambajije: "Se uzajya ku ishuri ryari?" Ndamwani niburetse haracyari igihe, ni twebwe igihe cyose wagendera ko nta kibazo, nta kintu bagutwara. Nuko nibwo guhamagara yabwiye mama, akimara kumubwira yuko ndi iwe, mama aramubwira ati: "Se wamwohereje akaza akajya ku ishuri?" Aramubwira ati: "Nta kibazo." Ariko muri uko kumubwira ko aramubwira ati: "Ariko fiyete ashaka kuba afite ikibazo, ese nta kibazo mwaba mufitanye?" Mama ati: "Se ko nzi ko nta kibazo dufitanye?" Mama aramubwira ati: "Se habaye iki?" Yabimubwiye ariko umunsi wo kwa gatanu, ndabyibuka. Kuwa gatandatu mu gitondo mama abyuka aza, wo kuwa mbere bari bufungure bakajya ku ishuri. Hanyuma mama yaraje, bigenda bite? Mama yaraje, aje nyine bambaza ikibazo mfite, mbanza guhisha, ndavuga nti: "Se ubu nimbivuga noneho baranyica." Nuko mama arambwira ati: "Mwana wanjye, mbwira ikibazo ufite." Ndamubwira nti: "Se ku mama, ubu koko nimbikubwira nturi bunyice?" "Ese ufite ikihe kibazo?" Ndamubwira, noneho mfunga umwuka, ndavuga ni ngiye kubivuga n'ubundi banyice. Birangire. Nuko, ndamubwira nti: "Rero mama, umbabarire, naraguhemukiye, nakoze ibidakorwa, ariko umbabarire, ndatwite." Arambwira ati: "Uratwite?" Nyine arabanza arisararanga ati: "Simbyumva, ari we mwana w'umukobwa mfite, ntago nabyemera. Iki, ubwo uransebeje iki?" Arambwira ati: "Ubwo unyeretse ko ndi umwana w'umugore," kubera ko impamvu yambwiye Ubwo yakubwiye yuko umusebeje kuko ari we wenyine wari ufite. Ari we, ari njye mukobwa njyenyine afite. Atunyeretse yuko uri umwana w'umupfakazi. Ndamubwira ni: "Mama, ntiwibifata gutyo, nanjye byarangwiririye." Hanyuma na marene ari aho ngaho. Marene ari Ubwo aho ngaho. Marene turi kuvuga, abadukurikiye baze kubyumva neza, ni mama wo muri batisimu. Mama wo muri batisimu. Abakatolike ndumva bo bari Mama wo muri bubisobanukirwe. batisimu. Hanyuma umaze kubimubwira, amaze ku yabyakiriye ati yarabyanze burundu cyangwa ageze Yabanjije ahabyemera? kwisararanga, abanza gusa nkaho nyine ubona biramubabaza, yego, kandi ntabwo byabura kumubabaza. Marene aramwumvisha, aramubwira ati: "Ntabwo ibi ari we mwana wa mbere byaba bibayeho." Ni we ijambo yamubwiye na n'ubu ngubu mama akizirikana. Yamubwiye ati: "Naba nawe umenye yuko umwana wawe ari muzima." Ati: "Si ubaho kugira ngo ubabazwe n'uko yabuze urubyaro ashatse, ntiwababazwa ntiwashimishwa no kubona yabyaye, yatwaye inda, ukamenya n'uko umwana wawe ari muzima?" Kubera ko mfite marene wanjye amaze imyaka, uyu mwaka ni uwa 14 nta rubyaro. Oh, man. Nta mwana. Rero nicyo kintu cyatumye mama agaruka mu Ni murongo. nacyo cyatumye urumva marene yagufashije guturisha mama. Yamufashije ko mama atuza. Hanyuma se ubwo hari ndakeka weekend yari igeze kugira ngo njye ku ishuri. Ugeze ku ishuri, wamanukanye, wavuranye i Kigali na mama? Oya, nagumye aho ngaho kwa marene. Ariko muri aho ngaho mama agihari ataragenda, yaramubwiye ati rero, marene yaramubwiye ati: "Rero urabona umwana aracyari mutoya, ntabwo yareka ishuri." Ati: "N'ubundi kwigana inda biremewe." Nta kigo hano, ndizera ko nta kigo mu Rwanda kitemerewe kwigana inda. Amubwira ati agomba kuguma mu ishuri kandi akanabyara yiga. Mama arabanza aravuga ati: "Njye ntabwo namurihirira, azabanze abyare, namara kubyara nibwo azasubira mu ishuri." Marene aramubwira ati: "Oya, ntabwo yasubira mu ishuri kuko Ntabwo mama niwe yarindira wavuze ati ngo kubyara. ntabwo yasubira mu ishuri, azasubira mu ishuri yarangije kubyara." Marene aravuga ati: "Oya, ibyo simbishaka, ndashaka ko umwana akomeza kwiga." Mama aravuga ati: "Se ubwo urumva byagenda bite kugira ngo iki Marene aramubwira ati: "Rero n'ubundi niba wumva yuko umuvuga yuko agusebeje mu muryango, reka ahame ahangaha, mushakire ishuri inaha, yige inaha aho kugira ngo aze kwiga iwanyu mu rugo." Hanyuma wigumanira na marene wawe uriga, ubwo inda igeze mu mezi angahe? Inda yari igejeje mu mezi 7. Wabashaga kwiga ukumva birimo birajyamo neza? Mbere nyine nkimara kumenya ko ntwite, nyine najyaga njya ku ishuri nkavuga ubu koko inda bizagenda bite, nzabaho gute, bizagenda gute? Mu kuvuga ko bizagenda gute, kubera ko uwayinteye hari ikibazo twaje kugirana. Hanyuma Fiyete, twari tugeze ku mukunzi. Umukunzi se warabimubwiye, ubundi akubwira ngo iki? Ko ntwite se? Narabimubwiye, naramuhamagaye ko nkiva kwa muganga, naramuhamagaye ndamubwira nti. Ese ko nagiye kwa muganga bakambwira ko ntwite, naba mfite ikihe kibazo? Byavuye kuki? Ni wowe muri make urajya kumubaza niba ariwe wabikoze, kuko ntuzi niba arigeze ukora imibonano. Nuko namubwiye, namuhamagaye, ndamubwira nti ko mfite, ko nagiye kwa muganga bakambwira ko ntwite kandi nta mibonano mpuzabitsina nakoze, naba mfite ikihe kibazo? Agiye kumbwira, arambwira ngo ngaho jya mu gisirikare, kubera ko we yajyaga akunda kumbaza ngo nurangiza kwiga uzakora iki? Nkakunda kumubwira nti njye nindangiza kwiga nzaba umusirikare. Akambwira ngo ntabwo nkunda abasirikare, ni wenda waba umusirikare uri umuhungu, kuko noneho sinkunda abakobwa b'abasirikare. Amazi se kubera icyo udakunda abakobwa b'abasirikare? Ngo abakobwa b'abasirikare ngo we byifatemo ko ntabakunda, nta mu busobanuro bw'uko atabakunda. Ubwo rero nkimara kumubwira ko ntwite, we yahise ambwira ngo ngaho genda mu gisirikare. Muri make yarameze nk'aho ari kukujomba igikwasi. Igikwasi, kuko we wifuzaga kuba umusirikare kandi utaba umusirikare utwite. Utwite. Cyangwa warabyaye. Yego. Hanyuma nyuma y'uko akubwiye ayo magambo, wabyakiriye ute? Wahise wumva ese wundi yarakweruye akubwira ko ari we wakoze icyo kintu? Yarambwiye, akimara kumbwira ngo ngaho genda mu gisirikare, yarambwiye ati ibi byose nabikoze mbishaka, kuko nakubwiye ngo sinkunda abasirikare ntiwabyumva. Nabikoze mbishaka, ibyo byose ni imipango yanjye. Wabyakiriye ute akubwiye gutyo, ayo magambo yakubwiye? Muri njye Yabikweruriye? Nararize, naraturitse, ndarira gusa. Nta kindi, numvishe agahinda kanyishe. Noneho nibwo yahise ananyerura yuko ya fanta yayishyizemo ikinini. Oh, bivuze ngo yari yayiroze. Yari yayiroze. Hari ukuntu umuntu, abanyamakuru benshi bakunda kubaza, hari uwigeze kumbaza ngo umaze kubona ko icyo kintu kibaye wamubwiye ngo iki? Rero iyo tubwiye abantu ngo nabuze icyo mvuga, ntabwo babasha kubyumva akenshi, bitewe na situwasiyo urimo cyangwa n'uburyo ugaragaza amarangamutima yawe. Biragora kugira icyo uvuga, cyane cyane ku muntu ukubwiye ijambo nk'iryo ngiryo, ko icyo kintu yari yarakigambiriye. Hanyuma byarangiriye aho? Wabimubwiriye kuri telefone? Wari wamusuye? Oya, Byagenze bite? Nabimubwiriye kuri telefone. Nkimara kumubwira gutyo, nawe akimara kumbwira gutyo, nararize, ndamubwira nti nuko warakoze, ndanamukupa, ndamwihorera. Nyuma yaho se n'ubundi wari ukiri ku ishuri, ukiri bwo Nawe kwiga? Nari nkiga. Kuri njye nahise mvugana n'ubundi ishuri n'ubundi nkaho nderetse ubu. Wumva birarangiye? Numva birarangiye. Ndavuga nti ubwo nyine nta kundi, ubuzima bwanjye burahagaze. Niyiciye ahazaza Niyiciye hanjye. Ahazaza hanjye. Igisirikare nahamye Sinkibaye nifuza ntabwo nkibonye. Hanyuma se ubwo inda yari igeze mu mezi angahe? Nyine ubwo mu kubimubwira, njye nabimubwiye ifite 4. Ariko nyuma yaho n'ubundi ubuzima bwarakomeje, n'ubundi yandambana nayo. Ukiri ku ishuri? Nkiri ku ishuri. Ubwo we wigaga utaha? Nigaga ntaho. Ah. Hanyuma se nyuma yaho ntago wavuze ati si uyu muntu kamwegere muganirize, wenda ari buzagera hanyumve? Byagenze bite? Aha muri icyo gihe igifite amezi 4, nkimara kubimubwira, nyine dusa nkaho amaze kumbwira ibyo ngibyo ngo ngaho ugenda mu gisirikare, nkumva ndababaye. Ariko se sorry, tutaragera aho, nyuma ya wenda ngo yuko muri buganire, abenshi urakubwira ati nagerageje kwiyica, nagerageje gukuramo inda, we byagenze bite? Ubundi akenshi na kenshi iyo utwaye inda muri ubwo buryo, nta muntu uyibyara adatekereje kuyikuramo. Ni bake cyane. Ni bake cyane, yewe nta nubwo navuga ko nta n'uwubaho ahubwo, kuko utekereza uburyo ki ugiye kubaho, ugatekereza uburyo ki umuryango wawe ugiye kukubona, ugatekereza uburyo ki ababyeyi cyangwa abasaza bawe, abavandimwe bagiye kugufata, niho uhita utangira gutekereza kuyikuramo. We byakugendekeye bite? Njyewe natekereje kuyikuramo, nanyweye imiti y'ibinyarwanda, hari umuti bita umuhoko. Umuhoko naragiye nshaka ahantu ibyo byatsi biri, icyo cyatsi cy'umuhoko. Umuti ndawushatse, ndaje ndavuguse, ndawuvuguse. Urabona iki gicupa cy'amazi cya Nili? Yego, ndakibona. Kinini. Pana gato. Ndagishizemo, ndacyujuje. Marije kucyuzuza, ndavuga ni nzajya nsoma mu gitondo, saa sita na nimugoroba. Mbese wiyandikira Ni kire? Kire, mvuga ko nakiyandikira kire. Umuti majije kuwuvuguta, ako kanya nananywaho. Majije kunywaho, ya wa wundi usigaye ndawubika, mvuga ngo ndongera saa sita, kuko nanyweye ari mu gitondo. Kuko ndongera saa sita na nimugoroba nongere nyweho, kuko sinatekerezaga ko hari ikibazo ndi buhure nacyo. Icyo gihe wumvaga wari ugambiriye gukuramo inda cyangwa byari ukwiyahura? Gukuramo inda. Apana kwiyahura. Noneho muri uko kunywa uwo muti, nta n'iminota na 15 yagashira, ntangira kuruka. Ntangira ndaruka, ariko fresh, aruka cyane. Fiye, tuganirire neza, warukaga wari uri mu rugo icyo gihe, ntabwo wari wagiye ku ishuri? Icyo gihe nari ndi mu rugo. Hanyuma mu rugo ko hari wenda abavandimwe, umubyeyi, byagenewe kugira batamenya yuko icyo kintu kiri kuba kuri wowe? Ubundi kugira ngo batabimenya, iyo byamfataga ndi nko hanze, nahitaga nirukankira muri toilette. Byagufata uri mu nzu? Byamfata ndi mu nzu, nafataga mari yanjye irimo imyenda, nkayirukamo. Noneho kugira ngo mu rugo wenda baba bari mu nzu, wenda byamfashe ndi mu nzu, kugira ngo mu rugo batumva ko ndi kuruka. Birasekeje cyakora, gusa birasekeje. Nibyo, birababaje pe, birababaje. Oya, bitewe na situation umuntu arimo, ariko bitewe n'uburyo wowe wabikoragamo. Bitewe n'ukuntu So nabikoraga, funny. numvaga mbabaye. Ariko ubu ngubu iyo mbitekereje ndiseka. Uriseka. Ndiseka. Nafataga mari nkayijeganya. Ukayikubita. Nkayisakurisha. Nkayisakurisha kugira ngo batumva uri ibyo mu urimo. cyumba ataza kumva ndi kuruka, akambaza ubusobanuro bw'impamvu ndi kuruka. Ukaruka mu myenda yawe tu? Nkaruka mu myenda, imyenda inafuze. Ahubwo nyuma yaho imwe narayifuze, bimwe byanga kuvamo. Ndayijugunya. Ubwo aho bivuyemo, iyo idasa umweru, n'ubundi ndagumya ndayambara. Iyo situation, Fiyete, yabayemo igihe kingana gute? Yo kuruka? Yego. Ni umunsi wose. Hatse umunsi wose. Ariko nkweyeho intama imwe. Ubwo cya gicupa cyawe cya litiro n'igice wakibitse, birangiye unyweyeho rimwe, Nanyweyeho rimwe, biragukoroga. Bingira gutyo. Bimaze kongera gutyo, ndavuga nti rero ndabona ibi byanze, ndabona biri kungwa nabi. Ndagifata cya gicupa, nanyanyijugunya muri toilette. Yijugunya muri toilette, nahise niga izindi ngamba. Izindi ngamba nize, naragiye ngura Omo ya Family. Ariko nabwo ni uko nabyumvaga gutya abantu babivuga ngo ibyo byose bikuramo inda. Nkafata Omo ya Family, ndagenda ndayigura. Naje kuyigura, ndaza nyitabura mu mazi, iba ikintu by'ibifuro cyane. Nk'ugiye gufura? Nk'ugiye gufura. Ndayitabura. Maje kuyitabura, ndafata igikombe kino gipima suritiro, ndakinywa. Maje kukinywa, ibyo byo nta n'ikibazo byananteye. Sinarutse, yewe sinariwe no mu nda, nta kibazo nagize. Noneho muri ibyo byose byo gukuramo inda, mbonye byanze, ntekereza ingamba zo kwiyahura. Hanyuma Fiyete, ukiri aho ngaho, reka mfate umwanya mbwire urubyiruko cyangwa se n'abantu bakuru bazabona iyi videwo, ntabwo ibyo turi kubabwira cyangwa urwo rugendo Fiyete yanyuzemo turi gutanga inzira zo kujya kubikora igihe wagezweho n'iyo situation, kuko hari igihe ushobora kubinywa nk'ibyo yanyweye, ugasanga uriyishe. Wenda wari uzi ko ugiye kwica wa mwana, ugasanga nawe ubwe bigugizeho ingaruka, cyangwa se ntupfuye ariko wenda birakumugaje, kuko byose birashoboka. Ibyo rero tuba tuvuga cyangwa izo nzira tuvuga, turabizi neza yuko ari mbi, akenshi byaranadukomerekeje, ni na mbi cyane. Ntabwo tubwira urubyiruko gukoresha ibyo bikoresho. Hanyuma Fiyete, ubonye byanze, ntekereza ko akenshi iyo ugerageje kwiyambura ubuzima bikanga, Imana ibigufiteho umugambi. Imana ibigufiteho umugambi, yaba wowe, yaba n'uwo mwana utwite. Ubonye byanze, izindi ngamba wafashe neza, ntabwo warekeye aho ngo wumve unyuzwe byibura? Ntabwo narekeye aho, kubera ko muri njye numvaga ntashaka gusebya umubyeyi wanjye cyangwa wenda ngo n'abandi bambone nandagare, cyangwa mbese nyine muri famille batamfata uko ntari. Navuze nti reka nshakishe ukundi buryo mbigenza. Ubundi buryo rero nashakishije bwo kubigenda, navuze ngo ngiye kwiyahura. Noneho niba umwana inda yanze kuvamo, noneho uburyo ngiye gushakisha aba ari igihe upfa. Ubwo ukuntu nabigenje, nashatse ikinini cy'imbeba. Ikinini cy'imbeba ndagifata, ndagifungura, kora mu kanuza kacyo. Urabona ikinini cy'imbeba, agapapuro kibamo imbere haba harimo akandi karimo cya kinini. Naragifashe aka kantu, ndagafungura, mbishyira ku ntoki. Urabona nk'uko wafata isukari ukayishyira ku ntoki ukayinyunya. Fata cya kinini nkinyunya nk'uri kunyunya isukari. My God. Urumva ndakinyunya kirashira cyose. Kimaze gushira, nyuma y'iminota mikeya numva mundatangiye kundya. Harandya, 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 noneho nkazajya numva mfite icyaka. Nkuma nashaka amazi. Naragiye mfata amazi ndayanywa. Maze kuyanywa nabwo mu ndakomeza harandya, ariko nkajya numva bavuga ko iyo umuntu anywa ikinini cy'imbeba, cyangwa imbeba iyo ibonye inyweye ikinini bayiteze, iyo inyweye amazi nyine isa nk'aho igabanyije ya acide. Hanyuma wowe ujya gushaka amazi kugira ngo Nagiye gushaka amazi. wigabanyirize. Oya, ntabwo ari ukuvuga mu buryo bwo kugira ngo nshake amazi kugira ngo ya acide igabanyuke. Njyewe nuko numvaga mu muhogo nyine, uhita wumva mu muhogo wumye, ukumagara. Noneho navuze nireka nywa amazi, ariko ntabwo natekereje ko wenda ntari bupfe. Navuga ni byanga bikunda nshobora gupfa. Mfata amazi ndayanywa, numva mu muhogo nta kibazo, harahehereye. Ya mazi agera mu nda, nabwo mu nda hagumye harandya. Nangije mfata mu nda hagumye kundya, mfata amata. Hanyuma Fiyete, biranze, cya kinini cy'imbeba cyarakomeje kiragukoraga, ntabwo wigeze ugera muri situation mbi kugira ngo ujye no kwa muganga? Byagenze bite? Oya, ntabwo nagiye kwa muganga, ariko muri make ngiye kunabitekereza, natekereje yuko ayo mata ariyo ashobora kuba yaratumye udapfa. Yaratumye ntapfa. Hanyuma mama se cyangwa abo mu rugo ntabwo bigeze babona ibyo bintu urimo? Oya. Wabikoraga uvuye ku ishuri, wabikoraga mbere y'uko ugiye, cyangwa byari muri weekend? Icyo gihe mbikora nabikoze ari muri weekend. Ntabwo nabikoze nagiye ku ishuri. Hanyuma ikinini cy'imbeba gitumye udapfa, n'ubundi wanyweye amata. Nyuma y'uko ubonye byanze byose burundu, wakoze iki? Naravuze nti ijambo nawe, naravuze nti n'ubundi ndabona inda yanze kuvamo, n'ubundi gupfa biranze. Ndavuga ni Imana, ibizambaho aba ari wowe uzabireba, ubuzima nzahura nabwo aba ari wowe uzandeba. Hanyuma se w'umwana nyuma yaho ntabwo wongeye kumuhamagara ngo muvugane? Oya. Nyuma yaho kuva ubwo ntabwo twongeye kuvugana. Ariko mu kutavugana hari ikibazo twaba twarahuriyeho. Byagenze bite? Icyo kibazo twagonganiyeho mu gihe y'amezi 4 nababwiye, namubwiye ko ntwite. Nkimara kubimubwira, nyuma yaho yambaje ngo urumva twabigenza gute? Arambwira muri uko ngo urumva twabigenza gute kugira ngo mu rugo iwanyu batamenye yuko utwite? Noneho ndamubwira nti, njye nabanje kumubwira nti ndumva twanayikuramo. Kuyikuramo arabyanga, arambwira ati oya, ntabwo byakunda. Kandi ntashaka kujya mu gisirikare. Arambwira ati mbwira ubundi buryo. Ndamubwira nti rero niba wumva udashaka ko yuko ivamo, tubane. Arambwira ati urumva twabana gute? Nsobanurira. Arambwira ndumva twabana nk'umugore n'umugabo. Arambwira ati gute? Arambwira uko twabana kose njye nta kibazo. Arambwira ati rero njyewe ntabwo nashaka umugore ntasezeranye. Arambwira ati rwose icyo kintu cyo kintu nkubwiye, ntabwo nashaka umugore ntasezeranye. Ndamubwira se kubera iki? Ngo ngewe ngo niyo ntego nihaye. Ndamubwira niyo nise urumva twabigenza gute? Ambwira nyine yuko, arambwira ati rero kugira ngo tubane dusezeranye, ubu muri ubu ngubu nta mafaranga ahagije mfite yo kuba twakoresha ubukwe. Kandi nyine yambwiye ko afite. Isambu. Isambu, ariko akambwira yuko nta gipapuro ifite. Kandi kuyigurisha ntabwo byakunda kuyigurisha nta gipapuro ifite. Yambajije ati: "Se hari ahantu wabona igipapuro cy'ubutaka?" Ndamubwira: "Ni igipapuro cy'ubutaka ntikereka nzanye icyo mu rugo." Ambwira ati: "Icyo mu rugo?" Ati: "Se kibaruyeho mama?" Ndamubwira ni mama, ariko n'ubundi mama yanditseho nkaba ndi umwunganizi wiwe. Ngo: "Hehe, ngo uri umwunganizi wiwe?" Ntiyego. Ngo: "None se ngo byakunda ko wakizana tukagenda tukaguza amafaranga muri banki, hanyuma ubundi amafaranga twamara kuyabona tugakoresha ubukwe?" Ubwo bivuze ngo yaragize ngo mujye gufata crédit kugira ngo mubone uko mubana. Kugira ngo tubone uko tubana. Ndamubwira nti kubera ko njyewe sinatekerezaga ngo impinduka zizavamo, njye numvaga ko nyine ubukwe bugiye kuba. Mbese wumvaga igikwe kibaye. Numvaga rwose igikwe kibaye, wa mugana wa bandi b'ubu ngubu. Urumva, ndavuga nti: "Ni sawa." Ngenda njya ahantu ibipapuro by'isambu mama bibika, ndagiye nkuramo igipapuro cy'isambu, nakuyemo icy'ahantu dutuye. Ibindi by'ubutaka ndabireka, by'aho bahinga. Ndabireka, nkuzana igipapuro cy'imiturire. Ndakizanye, ndakimushyiriye. Mu kukimushyira, yewe, tujyana no kuri banki. Kwaka inguzanyo. Kwaka inguzanyo. Turagiye, amafaranga barayamuha, bamuhereza 2 miliyoni, baduha 2 miliyoni ndeba gutya. Ubwo bivuze ngo mwatangiye process zo kwaka inguzanyo, igihe cyo kuyibona kiragera. Kiragera. Murajyana. Turajyana. Kuki batayahaye wowe rero sasa? Oya, impamvu batayahaye ahubwo ni nk'aho bavuga ko ari njye bayahaye, kubera ko none se Bayaguhaye cash mu ntoki urayamuhereza cyangwa? Oya, twari turi kumwe. Niwe bayahereje, ariko mu buryo ni njye wasinye. Hanyuma Fiyete, ndumva ibi byo biratangaje, ndumva binarenze. Nongere mbigarukeho mo hagati, mbwire imiryango, mbwire n'abana batoya bashukwa n'abasore cyangwa bashukwa n'abagabo. Abenshi baba bataramenya situation uko imeze hanze hano. Abenshi baba ari abanyeshuri, atazi riva n'irizima, bakagufatirana bakakubeshya. Reka mvuge ngo mujye mubanza mumenye neza uri kubabwira cyangwa uri kubaha inama uwo ari we, cyane cyane igitsina gabo. Hanyuma Fiyete, 2 miliyoni barazibahereje, mwahise mukora igikwe se, ko waba utarantumiye kandi nzi ko usanzwe tuziranye? Ah, ntabwo ubukwe bwabaye. Twavuye aho, turagenda, arambwira ati: "Rero weho ngaho genda, nuturangira dutangire dupange imyiteguro." Kuko twahavuye ambwira ko agiye no gukoresha invitation. Mbese yigeze akubaza amazina y'ababyeyi se, cyangwa ntiwari uzi yuko no kuri Ariko se invitation n'ibyo ajyaho? Ngibyo bibaho? Numvaga ko ntabibaho ibyo, bipfa kuba gusa. Numvaga ko ari ubukwe, ntumbaze ngo nimba kuri iyo invitation hajyaho amazina y'ababyeyi. Numvaga ngiye gusa nubwo niyambwiye ngo ni invitation nyine, numva ko ari invitation agiye gukoresha. Nibyo, utwibwira, mpise ngira amatsiko, utwibwira ntabwo wabasha kutubwira imyaka wari ufite icyo gihe? Wari ufite imyaka ingahe? Icyo gihe nari mfite imyaka 20. Bivuze ngo wari ukuze ariko utaramenya ubuzima bwo hanze uko Bwo buba hanze bumeze. nyine. Hanyuma uratashye, mugiye kwitegura, agiye gukoresha invitation, zarasohotse? Oya, ntazasohotse. Ahubwo nyuma y'iyo minsi tuvuye kuri banki, hashize nk'ibyumweru 2, iki cyumweru bitaruzura neza, telefone ayikuraho. Ayikuyeho. Ese ubundi mama ntabwo yigeze amenya ko icyo cyangombwa wakijyanye? Oya, ntabyo yamenye. Warabihishe? Narabihishe, narabicecetse. Hanyuma wumvishe telefone itariho, wagiye kumushaka aho yari ari, wumvishe umeze ute ajyanye za 2 miliyoni? Nkimara kumva telefone itariho, kubera ko ahantu namusanze ntwara yanda, nasubiyeyo. Navuze ni wenda uyu muntu ashobora kuba yahuye n'ikibazo, telefone bakayimwiba, cyangwa wenda sinzi ikibazo yahuye nacyo. Nagiyeyo, ngiye nsanga ahantu namusanze wagira ngo ahubwo n'ahantu wagira ngo nta n'abantu bahaheruka. Ntekereza ko yaba yarimutse, yaravuye aho ngaho. Wasanze yarimutse. Hanyuma waratashye ujya kwiga, usubira mu ishuri, byagenze bite? N'ubundi bwo aho nabaga, ko n'ubundi nari nkiri kwa marraine. N'ubundi. Naragumye ndahaba. Uriga? Ndagumya ndiga. Ubwo icyo gihe izo miliyoni 2 amaze kuzijyana, yo inda yo yari igeze mu mezi angahe? Akize azijyana, kuko twagiyeyo amafaranga tujya kuyafata, inda yari igeze mu mezi 6. Yari igeze mu mezi 6. Hanyuma igihe cyo kubyara, tuvuge inda iragiye igeze mu mezi 9, ese wari warapimishije kwa muganga? Oya. Kwa muganga nagiye kwipimisha inda iri mu mezi 8. Iri mu mezi 8. Wajyanye nande, ko nzi ko bagusaba ko ugomba kuba uri kumwe n'uwo mwabyaranye? Najyanye na musaza wa marene. Ubwo niwe wagiye witwa umugabo yagiye wawe? Yitirirwa umugabo wanjye. Oh, sorry. Hanyuma umaze wipimishije inda igeze ku mezi 8, igeze ku mezi 9, se wari wariteguye nk'umubyeyi? Marene yaje ku hari icyo yagufashije, cyangwa se mama byagenze bite? Mama na marene barongeye kanyaga. Mama yampaga amafaranga yo kugura ibikoresho. Marene nawe yagenda nk'ahantu ajya kubona nkabona hari ibyo azanye. Akabona nk'utwenda tw'umwana. Nanjye Hanyuma wahagaze akanzanira imyenda. Wahagaze kwiga muri classe, kwattendinga ishuri, inda igeze mu mezi angahe? Ubundi nareke nasa nk'uhagaze, kuko ni nkaho navuga ko nahagaze ari uko ngiye kubyara. Inda yamfashe ariko ku wa gatandatu, ku wa gatanu naraye mvuye ku ishuri. Wari ukiga tu, wumva ugifite akabaraga? Bari bamaze nk'iminsi mikeya bafunguye. Dufunguye igihembwe cya kabiri. Yego. Hanyuma uragiye kwa muganga, urabyaye, se ntabwo chéri byibura telefone yongeye kugumaho kugira, cyangwa se kujyaho kugira ngo unamumenyeshe ko mwabyaye? Oya, ntabwo yigeze yongera kubaho. Hanyuma tugeze kuri ubwo buzima bwo kubyara, ubonye wa mwana watumye unyura mu bikomeye, wamwakiriye ute? Umwana naramwakiriye, yewe numva ndanishimye ko mbonye umwana. Turataha, tugeze mu rugo ubuzima burakomeza. Mu gusubira ku ishuri, nasubiye ku ishuri nyuma y'ukwezi. Ukwezi kumwe. Wagendaga umuhetse, byabaga bimeze bite? Ya, ntabwo nagendaga muhetse. Na marene yahise ambwira ati: "Ntabwo wahagarara kwiga, gumya wige." Anshakira umukozi, umukozi uzajya underera wa mwana. Umukozi aramushatse, akazajya amfasha umwana, njye nkajya ku ishuri. Najya ku ishuri, kubera ko ku ishuri n'ubundi aho nigaga bari bazi yuko ntwite, banazi yuko nabyaye. Ndangije saa 5 zajya zigera nkajya konsa umwana. Okay, ni ukuvuga ngo baguhaga uruhushya ukagenda ukajya konsa, ukagaruka ukiga. Nkagaruka ku ishuri, cyangwa kubera ko n'ubundi marene yabaga afite imodoka, agafata umwana akamuzana. Akamuzana. Akamunzanira. Ukamwonsa. Nkamwonsa. Ah, ndumva mwaragize n'amahirwe yo kugira abana bitonda. Uwanjye we ntabwo byari kuvamo. Ariko mbere na mbere dushima Imana n'abantu baba baragiye bafasha abana b'abakobwa kugira ngo bere gutakara, bere gusigara inyuma, babashe kwiga bakomezanye n'abandi. Fiyete, reka ngushimire ko wabaye intwari, nubwo mbere ibyo wenda wavuze bitanshimisha, kuko wenda ngiye numvaga atari bwo buryo bwo kugira ngo icyo kibazo gikemuke, ariko kuba warabaye intwari ugakotana, ugakomeza ukiga. Hanyuma ndumva ngira ngo wari ugeze nko mu wa gatanu segonderi. Nabyaye niga mu wa gatanu segonderi. Usubira kwiga, ukora ikizami, uzana diporome yawe, uzana n'umwana. Hanyuma se nyamuhungu byaje gukomeza gute? Byarangiye banki ideni ibasoneye, yaraje arishyura, warishyuye, byagenze bite? Ukuntu byagenze kuri icyo kijyanye n'amafaranga ya banki, hari umuntu na w'inshuti yanjye naramubwiye, twaraganiriye, mubwira situation nanyuzemo, arambwira ati: "Rero Fiyete, kugira ngo ayo mafaranga ubone uko uyishyura," ati, "ngiye kukubwira inzira." Inama yampaye, yambwiye yuko akora ibintu bya fraude. Fraude akora akaba azi ari ibintu akura mu gihugu cyo hanze abizana mu Rwanda, akaba ariho abicururiza. Nanjye naje guhamagara, nkaba mfite musaza wanjye ubayo. Naje guhamagara musaza wanjye, ndabimutekereza, mbwira situation zose ukuntu zagenze. Ndamubwira aranyumva, arambwira ati: "Rero mwana wa mama, ukuntu bigiye kugenda, ndaje ngushakire amafaranga makeya mu bushobozi bwanjye." Aya amafaranga yaje kuyanshakira, anshakira 500,000. Ariko niba atari ibanga, watubwira icyo gihugu basi byonyine, icyo gihugu ni ikihe? Ni Uganda. Yego, ntacyo, komeza. Ubwo yampaye ayo mafaranga, amaze kumpa ayo mafaranga, ndagenda nyatanga kuri banki, ndavuga no kugira ngo njye nyambarirwe inyungu. No, bivuze ngo banke, nari nigeze kwibaza, yarabasoneye, umugabo yari yishyuye cyangwa ni wowe wari kwishyura? Nyine nibyo ndi kukubwira. Yego. Ayo mafaranga yarayampaye, ndagenda nishyuraho 500. Noneho nyuma ndamubwira nti: "Rero amafaranga nagujije, ntabwo aya 500 ariyo byaba bikemutse." Bivuze ngo wari wamubwiye situation yose uko yagenze nuko watanze icyangombwa. Nabimubwiye. Yego. Noneho arambwira ati rero, ndamubwira, ariko hakaba hari umuntu wambwiye yuko aho ngaho ibintu bijyanye n'amavuta biba bihendutse. Arambwira ati: "Ibi mavuta bwoko ki?" Ndamubwira amavuta, arayampa. Ndamubwira ntugomba kuzajya unzandangurira amavuta nze nyacuruza. Uyanyoherereze, njye nyacuruza inaha mu Rwanda. Hanyuma wacuruje amavuta, ubona biragenda byibura? Nacuruje amavuta, mbona biragenda. Hanyuma niho nagiye nkura amafaranga yo kwishyura banki. Bivuze ngo za miliyoni 2 wagujije ku cyizere cy'uko ugiye gukora ubukwe, byarangiye uyabonye yose urayishyura? Byarangiye nyabonye yose, ndayishyura. Nabwo nayishyuye ariko habura nk'amezi 6 kugira ngo igihe bampaye kirangire. Bivuze ngo Fiyete muri kumva hano, icya mbere navuga ni intwari, ikindi arakotana kugira ngo abashe kubona izo miliyoni 2 ari gukora kugeza kuri ino saha. Ntekereza ko abana b'abakobwa, cyane cyane ababyeyi bakiri batoya, abenshi bitera icyizere. Fiyete rero yashyizemo ingufu, arakotana, arakora, amaze kwishyura ideni rya banki. Ese chéri ntabwo yigeze yongera kuvugisha na nyuma y'uko urangije kwishyura ideni, cyangwa yaragarutse? Yongeye kumvugisha ari uko umwana afite umwaka. Bivuze ngo ari uruhinja ntiyigeze aza kumureba? Oya, yongeye kumubona yamubonye ubundi afite umwaka. Iby'ideni byagenze bite? Ntigeze abikubazaho? Oya, icyo gihe aza kundeba yansanze kwa marraine. Iby'ideni na by'amafaranga ntabwo twigeze tubivugaho. Biratangaje, icyo gihe none aza kureba mwaganiriye iki? Ikintu twaganiriye, kuko we yarampamagaye, najya ko mbona nimero irampamagaye, nditaba, arambaza amakuru ni meza, mumeze mute? Tumeze neza. Arambaza ngo: "Ese ngo kumperuka umbwira ngo uratwite, warabyaye?" Ndamuganiye: "Narabyaye." Arambaza: "Wabyaye iki?" Mubwira umwana nabyaye. Arambaza: "Ese umwana afite igihe kingana gute?" Ndamubwira afite umwaka. Arambwira ngo nimuhe amafoto. Mfata ifoto akiri uruhinja, ndayifotora, mwohereza ifoto akiri uruhinja. Arambwira ati: "Se kuki umpaye ifoto akiri uruhinja, utampaye ifoto uko angana uku nguku?" Ndamubwira: "Niba ushaka kumenya uko umwana kumenya uko umwana angana, uzaze umurebe." Umurebe. Kuva ubwo nkimara kubimubwira, ashobora kuba yaragize amatsiko yo kumenya wa mwana uko angana, kuko yahise aza kumureba. Araza nyine aramureba, baraganira. Ubwo byaganiriye nk'umwana w'uruhinja Nk'umwana na nyine. se nyine, nuko baraganira, hanyuma arinda agenda mutongeye kuvuga kuri cya kibazo? Yarinze agenda nyine tutongeye kuvuga kuri icyo kibazo, no kutakivugaho byatewe n'abantu bari bahari, kuko marraine yarahari n'umugabo wahari. Bose umuryango wari uhari? Umuryango wari Ubwo uhari. umuryango wamubwiye iki? We umuryango ikintu wamubwiye, waramubwiye: "Ibi ngibi wabitewe n'iki?" Wavuga yuko ari amikoro makeya. Yireguye avuga yuko atari afite ubushobozi bwo kugutwara. Nyine ngo nta bushobozi yari afite, ari amikoro makeya. Hanyuma icyo gihe bivuze ngo marraine na mama wawe ntabwo baramenya yuko cya cyangombwa wa Ntabwo bigeze wakijyanye? bamenya, ntabwo bigeze bamenya ko icyangombwa nakijyanye. Iyi story ya Fiyete ni ukuri. Uruhande rumwe irababaje, ariko iyo bigeze kuri ako kantu ntekereza ko umwana w'umukobwa akwiye kubanza kumenya amakuru, gushaka amakuru y'uwitwa umukunzi we, y'umubwira ko amukunda, y'umubwira ko yamushaka, kuko nyuma y'uko wenda mubonanye hamwe cyangwa se ahantu yabaga, ntuzi iwabo, ntuzi iki, ntuzi aho uri bujye kumushakira. Kandi ntekereza ko umwana wese aba afite uburenganzira bwo kumenya umuryango we, aho avuka, yise umubyara cyangwa mama we. Hanyuma Fiyete, umaze kwishyura ideni rya banki, baguhaye igipapuro, warakigaruye? Mama ntiwabimubwira cyangwa undi waragisubije aho wagikuye? Nkimara kwishyura amafaranga ya nyuma, nari mfite amafaranga 700,000. 700,000, ngewe nyine uko nagendaga nishyura amafaranga, sinajyaga mbara ngo amafaranga ngo ni aya ngaya ngejejemo cyangwa wenda hasigaye aya ngaya. Upfa kuba nabonaga njyanye amafaranga gusa. Noneho nagiye kwishyura amafaranga ku munota wa nyuma, ntazi ngo ideni riri burangire. Nagiye barambwira, mbahereje amafaranga 700,000, barambwira ngo amafaranga mbahaye ni menshi. Ndabaza se kubera iki? Ngo amafaranga uduhaye ni menshi, ngo usigaje kwishyura amafaranga 277,000. Yego. Yego. Bivuze ngo ayasagutse barayagusubije, urayajyana? Ayasagutse barayansubije. Hanyuma Fiyeta, dusangije urugendo rukomeye, dusa naho turi kugana ku musozo. Ayo yasigaye se yo wayakoresheje iki? Wavuye i Kigali uza taha Kayonza, byagenze bite? Naje mu rugo, nageze mu rugo, amafaranga nagaruye nayubakishijemo inzu yo mu rugo. Oh, Fiyete ni umukobwa w'intwari, ntabwo nzi ukuntu nabibabwira n'abo turi kumwe hano bari kubyumva, baba badukurikiye, ko kumaramaza k'umwana w'umukobwa hari aho byamugeza. Kugeza kuri ino saha, Fiyete ntekereza ko umwana yakuze, ari mu ishuri? Ariga. Yiga mu wa kangahe? Yiga muri gardienne. Yiga muri gardienne. Bivuze ngo uyu munsi noneho ubayeho wishimye n'umwana wawe? Cyane, ndishimye kuko biranshimishije, niyo murebye mba numva nishimye, ahubwo nkigaya ibyo nari ngiye gukora. Yego, bivuze ngo hari isomo ufite ry'ubuzima ushobora guha urubyiruko rutaratwara inda? Isomo naha nk'umwana w'umukobwa utaratwara inda ni ukwirinda ibishuko cyangwa kubanza kumenya umusore bakundana uwo ari we, akumva ibyo amubwira n'aho ari kumuganisha, niba yumva yuko byaba harimo inyungu cyangwa nta nyungu zirimo, no gufunguka mu mutwe. Kugira bamenye amakuru atandukanye, batazagwa mu bishuko nk'ibyo nabonye naguyemo. Waguyemo. Bivuze ngo uwo ni umwana w'umukobwa aka kanya ubwiye uri mu rukundo rusanzwe utaratwara inda, kuko niyo ntego yacu nk'urubyiruko, kugira ngo tugire inama abakobwa bakiri batoya. Hanyuma se umukobwa wamaze kubyara cyangwa se utwite, ukurikije inzira wanyuzemo, we uramuha ikihe cyizere, Fiye? Icya mbere namubwira ni ukwigirira icyizere cyangwa kumva yuko ibimubayeho atariho ubuzima burangiriye, kuko iyo umajije kubyara ubuzima burakomeza kandi ukongera ugasubira uko wari umeze. Bivuze ngo akomere kugira ngo akomere ku bwe no ku bw'umwana yabyaye. Hanyuma rero Fiyete, turagushimiye cyane. Ntekereza ko nyuma y'ubwo buzima ufite indi histoire n'uburyo wakomeje gukora, uburyo umwana wabayeho nawe ubayeho aka kanya, ushobora kuba ufite ahandi hantu umaze kwigeza. Hanyuma tujya tugira imiryango runaka cyangwa se groupe zifashanya. We nta groupe n'imwe ubamo igufasha cyangwa se yagufashije kuba wagarura icyizere, kongera kwiyubaka, bimeze bite? Iyo groupe irahari, groupe nyibamo, yewe nkaba ndi n'umuyobozi. Uri umwe mu bayobozi bayo. Ibafasha iki se? Ikintu idufasha cya mbere ni ukwitinyuka, ukumva yuko udashobora guheranwa n'agahinda muri wowe, ukumva yuko utari ukuntu iyo ikintu kikubaho ugenda mu nzira ukavuga ati bari abantu ni njye bari kureba cyangwa ni njye bari kuvuga, wabona n'usetse ukumva niwe wasetse. Ariko iyo groupe idufasha. Kumva yuko muri wowe ugomba kwigirira icyizere. Yego. Mwiga icyizere cyonyine gusa bikarangiriraho? Ntabwo twiga icyizere, kuko twishyira hamwe. Twakoze akantu k'agatsinda dutangamo amafaranga y'ubwizigame, ku ruhande hakazaho n'ingoboka, ku buryo iyo ngoboka ikintu dufasha ni uko umuntu nyine muri iyo groupe yacu hagira nk'umuntu ugira ikibazo, cyangwa wenda akarwaza umwana, cyangwa wenda ku ishuri ry'umwana bamwirukanye, amafaranga tugafata muri ya ngoboka tukamwishyurira ishuri ry'umwana cyangwa tukamwishyura mituweli. Okay. Hanyuma muri abakobwa gusa, murimo n'abafi, harya ni abafiyepere cyangwa ni aba, sinzi ukuntu babita nabo, cyangwa muri igitsina gore gusa? Kugeza ubu ngubu turacyari igitsina gore gusa, ariko dufite icyizere y'uko umusore wese ushobora kuba yakifuza ko yazamo, turimo turagenda tubyinjiramo ukuntu nyine uwo duhuye nawe tukamubwira. Nk'ubu ngubu hari abo nabwiye, barambwira ngo bazaza, ariko ndumva mfite icyizere cy'uko bazaza. Bivuze ngo kugeza kuri uyu munsi mufite icyizere cy'ubuzima bw'ejo hazaza? Cyane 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 rwose. Hanyuma agira ubutumwa uhereza ababyeyi cyangwa se n'ababashije kwegeranya uwo muryango. Ikintu njyewe ubundi ikintu nabanza kubwira ababyeyi, umubyeyi ikintu namubwira, ntakazajya abona umwana we ikintu cyamubayeho ngo yumve yuko ubuzima burangiye, cyangwa yumve ko igikuba cyacitse, kuko bitewe n'ukuntu ngewe aho ngeze ubu ngubu n'ibyo maje gukorera umubyeyi wanjye, nk'ubu nk'iyo yicaye akavuga ati: "Ubu iyo ndeka umwana wanjye ntajye kwiga," ati: "Ibi byose ntabwo simba mbikeshaho." Ariko ubu hari ibyo akesha njyewe namukoreye, bitewe n'ukuki no gufunguka mu mutwe no kumva ko wenda nta wundi muntu wakongera kumbwira ngo kunshuka, anshuke mu byambayeho. Hanyuma Fiyete, tubwire, kugeza kuri ino saha igikuru, urumva noneho ntawaza gushukisha, wenda nk'uwakubwiye ati: "Genda wibe ibipapuro ubizane tujye gukora igikwe," uyu munsi noneho bimeze bite? Uyu munsi ubu ngubu ibintu bijyanye n'igikwe, wa mugani w'ababivuga, ntago biranzamo. Kubera iki? Ntabwo Kubera ko urivura? njyewe impamvu, intego nihaye ntabwo ndayigeraho. Yego, bivuze ngo igikura giteganya, tugitegereze ryari ko Fiyete tuzamugaragira, nko mu wuhe mwaka? Oya, aho naba nkubeshye rwose. Bivuze ngo uracyabitekerezaho? Ndacyabitekerezaho. Gusa uzadutumire basi. Nzababwira. Hanyuma abakunzi ba Give Hope TV rero, turabashimiye ko mwakomeje kubana natwe, ni iby'umugisha, turabakunda kandi namwe ni iby'agaciro ko mutwereka yuko mudukunda. Fiyete rero nakagaruka, nizera ko n'igihe tuzagukenerera uzagaruka. Nta kibazo, namwe murakoze. Amen.